Bimeze neza cyane, CI imihanda irafunze kabisa, ibintu bimeze neza cyane. Amasiganwa y'amagare arimo araba kabisa. Ewana, ibintu bimeze neza cyane. Mbona muri uyu muhanda abantu batangiye kunyuramo, ibintu bimeze bite kandi umuhanda wari ufunze? Afande, bimeze bite se? Ni sawa kabisa. Umagaritse se? Ese kuri kunyura muri uyu muhanda kandi ufunze? Umuhanda bawufunze, maze urabona turi mu marushanwa ahantu hataye. Urabona nambaye uwa mbere, ubwo nta bantu bakunyuze aha Wowe mu ngaha. masiganwa? Ni umusiganwa wa danger, ahubwo njyewe bamwite mu Rwanda. Kandi iri gare se ko mbona atari iry'amasiganwa, bimeze bite? Ese urabona ari iry'abayede wanuza? Reba, turebe. Ni iry'amasiganwa Ahubwo ni ntabwo urabona agakweto mba nambaye se? Ni iry'amasiganwa ya nyayo ahubwo. Urabeshya kabisa, ahubwo parika hano, parika hano ku ruhande, parika hano ku ruhande. Ubundi muba mwanyweye iki? Ubu muba mwanyweye ibiki? Parika, Njye parika. Parike kandi mve mu masiganwa, ahubwo va mu nzira nigendere, va mu nzira nigendere ahubwo. Parika, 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 ntabwo parika, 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 ntabwo parika, wafatira kugura, ahubwo va mu nzira parika, nigendere. Parika. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Parika, parika, parika. Kuki mutuye muhohotera Parika, abaturage? parika hano ku ruhande. Reka ngufate, tuzajya wumva nanagusiga umusamari. Hano ukuye umuntu mu marushanwa ubu ngubu ntibamfata, sigara noneho cyangwa twaganira noneho. Nyaki! Nyaki! Ahubwo wowe wajyaga he? Ese umuhanda ufunze, ntabwo uri kumva n'abafana mfite? Sha, ndi kubona kabisa ufite n'abafana. Mbese no kumuhagarika iki? Shaka. Ngende uwa mbere, ahubwo n'imyenda mana ya mbere. Sha kabisa. Wewe ngo njyewe ngo none ngo njyewe. Ariko umuhanda urafunze. Ase ufunze? We ubwe buri mu masiganwa, abavandimwe bawe bari he? Ninjira nkafane na gato, abavandimwe banjye nabasize bamwe mu rugo baryamye, abandi bari gukoza ibyombo. Nyumva ya cya kigori ndi kuba mumara mu ikipe. Aha mu ikipe kaba nijye, abandi nabasize inyuma, nijye wa mbere. Mwafashe wanengeje aha ngafane twanzira n'izina ry'Imana, abandi bari inyuma, ubu bageze nk'aha hepfo kwa Mutwe. Ubu ngubu nabasize, ndimo kugenda mpasura ncuka umurongo, ahubwo reka njye tuhasubira Ese mu shaka kanya. Urumva nta bwenge ufite, igare riragutwara cyangwa uraritwara? Undi umuntu ujya kuba amapeti arebera ku kintu nawukuramo urwaga cyangwa umusama yashinga umugome, urimo kunyereza unsanze mu irushanwa rwanjye, notanyere kumfatira igare ariko papa vavana igendere. Iri gare ntabwo urivana hano, ndaripakira, ntabwo urivana hano, ntabwo urivana. Ase kubera ako kubera umusamani yashinga yaraje kwica abapolisi muri ino minsi, ejo nyuma n'umupolisi ari Nyamirambo anyongoze, nari nitwariye V8, anyongoze ngo nyiyongoze imbaga cyane n'umureka mu giti n'izina ry'Imana, nayo bavuga ngo ntabwo ngurane igare, ntabwo yakwiye ahubwo ukareba nk'ubu. Ntabwo uriyakura. Sha, ubundi igihe wabo bajya kubaha amapeti nimba barebera Ahubwo kuki? Parika, parika ku ruhande, parika hano, parika hano. Bisa ko fami kuri seri. Ntabwo urihakura, ntabwo urihakura ahubwo. Ubwo fana bamuzanye dore wikora barageze hepfo kwa Mutwe, seka nigende bava ubwo tamfata. Ase ko mbona ufite kuraje nkaho iryo gare uryibye? Ubundi mva fana ngibye, sinatagibye so hari ikibazo, reka nigende bava. Oya. Aha ngaha. Ntabwo uva hano, nta nubwo uva hano. Ese ubundi bakwita nde sha? Bahita umusamariya. Ufite izina Nyashi, rimwe Nyashi. Ufite Wongeraho comedy kandi be neza. Amazina abiri. Kandi bamwe bakunda kwita umusamara w'Imana. Amazina angahe? Oya, ntabwo ari amazina nane, hari n'andi ahubwo mba nibagiwe. Wowe muzagenda igiye mu Yambwiye irushanwa. yose, yambwire yose. Umusamanyashi ndetse n'umusamara w'Imana, ngo bamuzana igendere kandi. Ariko iryo gare ntabwo urivana hano, ubwo uragenda urisize, ariko ntabwo uva hano, iryo gare ntabwo urivana hano. Ariko umusamara agenda abona wari umuntu agenda agasiga umutima, akagenda vuba vuba. Ino gare urugi na ino gare nagiye barushaho neza, ifite UPI yayo, fagitire yayo, niyo mpamvu rero utamara ngo rero bamuze, ahubwo nigiye mu marushanwa Ubwo ahubwo ugiye batuma kuhava bamfata. ahubwo urisize. Mana yanjye, igare ryanjye bararijyanye, uzi uko ukuntu abigenza? Reka njya kubibwira papa, ubu namufata azagikonyora none. Imbwa babaho pe, kiri kugenda kirira ku manywa y'ihangu. Gare ryanjye. Urimo kugenda umpagarika, biragarura igare ryanjye. Uri kugenda urira muri karitsiye zanjye. Barakureba, bigira amaso se? Kuko nta maso bigira, iyo bigira amaso se baba banyibye igare ndeba? Urambabaje, bakwibye kubibwira papa sha, papa ntagifata aratakivuga, ibintu aragikwerera, dore atakivunagura, cyatanu nta maguru kigira. Mpaye icyatanu igare ryawe nkarigarura. Ubwo se warigarura? Sha, uranyinisha. Waryo byaciye he? Yaraciye muri uno muhanda. Ugende. Kuraje nkaho iri gare uryibye. Wanyumvira wenda ngibye kandi no gare ryanjye naravutse nsanga riri mu nda, nakwabise nsanga riri kwa muganga, mpita yipake, mpita niruka n'igenda agahinda. Ese plaque yaryo iri he? Wanyumvira afande gusa plaque se amagare yo muri Tour du Rwanda agira plaque ya afande, nawe urimo kuncaringira. Nambwiye ko ari byo mu masiganwa. Ngo masiga kari gazo mu masiga kwa kungwa, nanjye gazo mu masiga nta masiganwa rikirimo. Iri gare uraryibye. Ase ngibye rino gare kandi ari iryanjye. Uraryibye. Cyana ubwo fane bamuzana igenda ndetse Dore ngibye. cya kigabo cyanyibye igare. Kakubayeho. Afande, ngaho banza urebe, dore n'andi nasizeho irange, reba do, reba, reba nawe se, dore ibimenyetso byose nagiye nshyiraho, rero n'amarangi ninjye wayateresheje, iri gare rwose ni iryanjye. Mwumva ngiye kugufunga nta hantu bitagukura, ahubwo ubu twagiye. Ubu twagiye. Afande, si ukubeshya, ntabwo najya muri dere. Ashize none. Afande, nako ndajyayo, ahubwo nafungwa imyaka ingahe? Ibintu byawe urabaza nk'ikicucu.